Hello, turongeye turabasuje ni ngiye Marcelin muvugana ndi kumwe na Jean Paul Samputu. Kino kiganiro tugiye kugira ni ikiganiro gikurikira ikiganiro twakoze mu minsi ishize twagikoze mu Cyongereza. Iki kiganiro rero cyo tukaba tugiye kugikora mu Kinyarwanda. Mu by'ukuri turakomereza aho twari tugeze, ushatse wasubira inyuma ukazajya no kureba iki kiganiro cya mbere twagize. Ariko bitanagushobokeye ugakomereza hano nabyo nta kibazo. Jean Paul Samputu rero urakoze kongera kugaruka ngo tuganire. Welcome. Urakoze cyane Marcelin, kandi urakoze noneho ko tugiye kuvuga ikirimi Imana yaduhaye. Erega tujya tuvuga indirimi z'amahanga, kandi bo iyo baje ntibiga izacu, ariko twege tukiga izabo. Icyo ni ikintu nacyo kimaze imisi kimbabaza. Kuki ngomba kujya mu rurimi rw'abandi kandi bo badashobora kujya mu rwanjye ngo bereke ko barukunda barwige, ugasanga twege turi mu ndimi z'abandi kandi tukaba proud, tukabyishimira, icyo kintu ntabwo aricyo twari tugiye kuvuga, ariko bise byadukira kugira ngo basi kaba gaciyemo ariko tuzanakivugeho. Ibyo byo nibyo afite urabona ni nkaho colonization igikomeza ukuntu, ariko impamvu prefera rimwe na rimwe gukora ikiganiro mu Cyongereza nuko mashaka yuko n'abandi bene wacu b'Abanyafrika babyumva, kandi nta kirimi cy'Ikinyafrika duhuriyeho. Tuvuge ushatse nk'umuntu wo muri Zambia, muri Zimbabwe, umuntu wo muri Egypt ko yumva iki kiganiro, ubwo nyine uri yaranje gukoresha ururimi rusa n'uruduhuza. Ubushize rero twari turimo tuvuga nyine kuri forgiveness, mu kubabarira, ariko twasanze nk'uko wabivuze ko iyo message yo kubabarira abantu bose atari ko bayakira. Ni kuki kubabarira, iriya message yo kubabarira abantu benshi ibagora kuyakira? No kubera iki? Mu kugusubiza icyo kibazo nagishyira hamwe n'ibindi bigorana. Ikintu cyose kiza kiri mu kuri, ikintu cyose dukeneye kiratugora. Suko ari icyo kigoye cyonyine, ibigoye ni byinshi, ariko icyangombwa ntabwo ari no kumenya ko ngo kiragoye. Ikitagoye muri iyi si ni iki? Icyangombwa ni ukumenya ese kirashoboka. Ntabwo ari ukuvuga ko ibintu bigoye ngo noneho ngo simbikora. No kubaho mu buzima, no kujya kwiga, no kujya gukora biragoye byose, ariko turabikora kubera iki? Ni ngombwa kandi birashoboka. Ikereka umuntu avuze ngo ntigishoboka, aho ngaho byo wenda umuntu yavuga ati gira bintu ntibishoboka, nta nubwo nzigera mbigerageza. Ariko kumva ngo si ikintu kiragoye gusa. Noneho rero iyo ubibwirwa n'umuntu wabikoze, kandi ntabwo nabikoze rimwe, unabikora buri munsi, hari byinshi tugomba kubabarira mu buzima. Birahari n'ejo nzaba, ugomba kuba witeguye gufata uwo muco kugira ngo ejo igihe uzahuye n'ingorane ubashe kubikora. Bon, mu kugusubiza rero nacyo cyari gishoboye, ariko ngiye gusubiza noneho mu buryo bworoheje. Kubabarira, iyo wamenye, burya ngo ubwoko bw'Imana bwazize kutamenya, kutabikora, kudashaka kubikora, kutabyumva cyangwa kutabishishikariza ngo ubishishikarire ubikore, ni ukutamenya. Iyo wamenye ko iyo ubabariye ari wowe bigirira akamaro, urabikora, kuko ni we bikiza, ni we bibohora. Iyo ubabariye ngo ubabaye ubandura urugi, iyo ubabariye ni wowe urwaye. Iyo bakubwiye ngo ujya kwivuza, ariko birasaba ko bakujomba urusha. Nk'iryinyo, iyo urwaye iryinyo warabibonye ko kugira ngo bagukize bagutera ikinya, kugira ngo bagutera ikinya babanza kukujomba. Ni nko kubabarira, kwa kuntu ngo birakugoye ariko biragukiza. Bagiye kukujomba
bagiye kugukiza iryinyo ryawe rirarwaye ariko kugira ngo ukire nuko babanza kukujomba ugomba kubanza kubabara bigomba kubanza kukugora ariko kubera ko uzi ko barimo bagukiza barimo baguha umuti kubera ko uzi ibiri imbere hari agakiza urabikora imbere hari ugukira urabikora ni kimwe rero nabyo yego biragoye ariko icyangombwa birashoboka. Ntubona se ko mu by'ukuri ntubasha kugira kumva kuko nawe mbere yuko wabarira byarakugoye cyane nawe mbere yuko wabarira nko twabivuze muri ya video ya mbere waramanje warwana n'iryo jwe ariko kubw'amahirwe no kubw'ubuntu uza kwemera naranabyanze kandi ari Imana ibivuga noneho ngewe nta nubwo ari umuntu wabimbwiraga ni Imana yavugaga ubwayo nkayangira byatwaye amezi 3 ngo nyemerere nabwo kwemera ngo mbere ko biruhishe nabyemeye mvuga ngo reka ndambiwe ijwi ryayo bintera saa 9 y'ijoro sangapi none ndavuga nti okay ndemeye basi ariko ngira amahoro so kwa kuntu wiyererutse uko kwemera gatwa kundi Imana ivuga ngo nimugira ukwemera Imana ntabwo yigeze ivuga ngo nimugira ukwizera ngo kunini guriye gato kangana n'akabuto kasina ngo murafata umusozi hano mubushyire murabizi ntabwo Imana ishaka ngo bibe binini gato gusa nanjye rero hari gato ariko urabona umuntu ubeshya Imana cyangwa rwose nagiye nyibeshya kenshi nkayibeshya nkayicenga ngira ngo Imana nticengeka ariko aho hantu byari mu gihe ndavuze ndi hagati rwose kanemera ariko kunundi none sinashaka no kubaho kuko numva ko ninemera mbaho kuko ari hagati y'urupfu n'ubuzima nabone kameme ndashaka kubaho gatoreka ibitekerezo byo kwiyahura byo byari bimaze kumvamo kuko nari ahantu kuri wa musozi nakubwiye abantu barimo bansegera byamvuyemo none mvuga nti reko kambeho nanone kunone ntariho kanemere bino bintu so igihe nemeye gato nahise numva ikintu gita niho nahise nkira noneho ngira ingufu noneho zo kubishimangira no kubishyira mu mutwe cyane nkajya nkora za reflexion ntangira no gusenga ntaranabishakaga ntangira no kubisoma ntangira noneho nkatangira navuga ya bintu nibyo ko numvise nkize muri jewe numvise mbaye mbohotse numvise ubohotse wumva na wa mujinya warufitiye wa muntu wumva nawe uragiye cyane just kakane gatwo kwemera gusa kwemera erega burya bishaka guhitamo it's all about choices iyo uvuze uti mpisemo ugahitamo icyo gihe nanywaga n'inzoga kandi ubwo ngubwo ndi mu gakiza ndi mu kirahure ariko nkakwepa nkanywa akamugidayeri nkajya kunywaho inzoga zo nari naraziretse ariko akamugira avuga akangaka nta kantu keza cyane ntabwo nakareka noneho icyo gihe ibintu byose byari byaraneye kureka nabiretse icyo gihe hajemo ikintu cyakora amahitamo fata rwose cyo kwa kuntu ufata icyemezo uti ndahindutse ufashe icyemezo ibintu byose icyo gihe byaziye rimwe noneho ikintu cyantangaje cyane nuko maze kujya muri iyo position yo kubaha Imana yo kuvuga ngo ntandukanye n'ikibi ibintu byose nari narabuze biraza bya bintu tuba twifuza amafaranga n'amafaranga araza nari narabuze nsindu amafaranga yaranyanze ntayo nzagira ntayo nshaka araza biraza ibintu byose cyo cyagiye wabonaga mbona ibikombe buri mwaka mbona igikombe cya muzika ibintu nashaka umuntu w'umuziki abakeneye kumva ngo yabonye igikombe biraza byinshi nabwo twahuraga shana Arsenal uko twahuye se muri Amerika mu 2005 na 2006 waramfashije uramfasha ushyira ku murongo ukajya unkorera utuntu n'amatelefone yanjye ukajya bafata tukajya untwara tukajya mu makonseri reka tuzatanga ubuhamya bwacu Marisore n'abana batagira ngo turahura kuri YouTube gusa uramfashije uranyoroganiza unyisha n'icyongereza nta cyongereza narize uzi ko wanyigisha icyongereza sha Marisore abo yawe navugaga igifaransa no byari ibihe bidasanzwe ibihe twazengurutse Amerika yose turimo
dukora za konseri uribuka ahantu baba ngo birabujijwe kuvuga Yesu, birabujijwe kuvuga ibintu by'Imana, no tukabiririmba mu Kinyarwanda, abantu bakabibyina Yesu ni wangu wawuzima wa mile, bakabibyina abazungu bagasimbuka batazi ko bari kubyina ibintu by'Imana, kandi muri kontra wasinye ko nta bintu by'Imana birimo, bayubujije. Urumva abantu ushobora guhora nk'umuntu akakubwira ati ngewe ndifuza kubabarira, ariko byarananiye, ati wenda kubera ibikomere birenze, urumva, kubera ibikomere birenze byarananiye, akavuga ati ingenzi ko kubabarira ari byiza, nzi ko mbikeneye, ndabyemera rwose, ariko izo mbaraga narazibuze. Uwo muntu wamubwira ngo ariko urumva maze nkosora ako kantu nyine sivuga wowe nawe urabivuze nkuko babivuga, kubera ibikomere birenze, ahubwo ibikomere n'igene niho ugombye kubabarira, ntabwo ari kubera ibikomere birenze, kubera ubujiji burenze, cyangwa kubera kutamenya wenda no gutukana, kuko iyo ubuze ubujiji hari abantu bavuga ko batutse kubera ikinyarwanda cyabyo, ariko ni ukubera kutamenya, ntabwo ari ukubera ibikomere, ahubwo ibyo bikomere nibyo byagombye gutuma, kuko ibikomere bikizwa n'amahitamo yo kubabarira. Ibikomere nta kindi kibikiza no kubabarira, kereka ibikomere wenda bindi uba wakomeretse, ariko ibikomere nk'ibyo tuba tuvuga nyine twese turabyumva kimwe, ibikomere no kuba urabona nka biriya bintu by'abantu barwara trauma, barwara post traumatic syndrome, tugenda Abanyarwanda buriya benshi barayigendana ntibanabimenya ko bayifite, bakabaho gutyo bagakomeza trauma, guhungabana, ibintu byose biterwa na unforgiveness. N'abantu ba science bara university yitwa ya Stanford University barabivuga bati hari indwara zikizwa no kubabarira, kuko unforgiveness, kutababara bitera kanseri, ni ibintu bizwi, bimaze kumenyekana no bitarigishwa cyane, ariko biriho, kuko iyo ubabariye ntabwo gusubohoka urwango cyangwa ibyo wari urwaye, cyangwa n'uturwara twuririze tugendana nabyo uradukira. So ikibazo rero kiriho, reka nkikubwire, ni iki ngiki ko niko kazi nkora, nibyo bintu ntabwo byigishwa, ndakurahiye ntabwo byigishwa bino bintu byo kubabarira, ntabwo, ni gake byigishwa, naho bigomba kwigishirizwa aho ari wahuza abantu benshi, ntabwo byigishwa nk'uko bikwiye. Aho ni hehe? Mu matorero, mu masengero, mu madini, ntabwo byigishwa. Ibyo ndabikubwira nk'umuntu ubizi ko umukristo, ntabwo byagombye kuba ibya mbere. Tuvuge nko mu bihugu byacu byagize ibyo bibazo cyane, aho abantu barwara ibikomere, bahura no guhungabana. Icyo kintu cyagombye kuza mbere y'ibindi, icyo kintu cyagombye kwigishwa mbere. Ariko ushobora nanone kuvuga uti imyaka ishize 20 n'ingahe ishize, inkeka yuko wenda iyo message ya forgiveness igomba kuba yarigishijwe cyane, ku buryo wenda abantu bavuga bati reka tumuvinge on, noneho tujye no mu bindi. Kamemu imyaka 20 n'ingahe ishize ni irahagije ko abantu baba barumvise iyo kubunyeka ko Kamemu. None se ko avuze ngo mu macaci ntago byigishwa neza, byigishwa biti? Oya, ibyo uvuze ngo imyaka, reka kubwire, iyo myaka se uvuze iyo myaka byarigishijwe, dose iyo myaka yarashize, wabimbaza nkuko abikubwira nanjye imyaka maze iminsi mbyigisha, imyaka maze iminsi mbikoramo, nakubwira ingorane nkura nazo, uretse no kuvuga ngo imyaka, reka kwigisha kubabarira, kwigisha urukundo, kwigisha kwihana, kuko bijyana kimwe. Ntabwo ari ibintu wigisha ngo ni imyaka, no, ni ibintu ugomba guhozaho, ni ibintu bya buri munsi, ni ibintu utagomba kuvuga ngo nzabyigisha ngo no, buri munsi, kuko buri munsi ni reka nkwere, ni nko kurya, buri munsi tugomba kurya, buri munsi tugomba kurya, utariye urapfa, ni kimwe. Buri munsi haba intonganya, buri munsi haba amahane, buri munsi haba amakimbirane, buri munsi haba gutongana. None se ingaruka ziva muri ibyo bintu ni iki? Ni amahane, ni amakimbirane, ni trauma,
none se umuti n'uwo uwo muti ugomba kubaho buri munsi kuko n'ibindi bibaho buri munsi niho umugabo n'umugore babana mu nzu nimba ari abantu ba mbere hagomba kuba uwo mwuka wo kubabarira ni mu nzu kuko abantu begeranye buri kanya barashondana ngo ntazibana zitakozanya amahembe iyo rero hatari wa mwuka usanga niyo mpamvu ubona ingo zose abantu baratandukana kubera iki kubera umwuka w'imbabazi wabuze gusa ntuzagira ngo ni kimwe ingo abantu bagumye kwihanganira iyo mwasinye ngo muzarongorana mukajya hariya mugahamagara imbaga abantu bose ngo mukakoza ubukwe ejo bundi iyo hatari iki kintu cya fondasiyo cyo kubabarira gusenyuka nako kanya ibibasenye biba ari byinshi cyane ariko iyo hari umwuka w'imbabazi mwarazigishije nimba ari ikintu cya mbere urugo rukeneye nicyo hanyuma rero ibyo uvuga ngo imyaka ngo none se wasobanura ute se n'ubundi ko iyo myaka yabaye abantu bakabakiba abandi ahubwo bikaba birusha twazi tubivuga ushize twabivuze mu cyongereza uranakoze ko abo numva twagombye no kubwira cyane nabo nabaduhangayikishije ari wo bene wacu tuba twarahuye n'ibyo twahuye nabyo uwo mwuka wo kubabarira abawukeneye cyane ni batwebwe kuko ibidutandukanya ni byinshi ingaruka z'ibyo twaciyemo by'intambara turwana nazo buri munsi niyo mpamvu urabona abantu bato mu rubyiruko basigaye nabo bafite imyuka y'amoko basigaye bafite urwango rwarakaze rwarazamutse kubera iki kubera nyine kubabara ntibyigishijwe cyangwa se byarigishijwe birarekera nta mbaraga zagiyemo ababyigisha se ni bangahe ese bo ni bande kugira ngo wigishe ntabwo ushobora kwigisha ikintu nawe udafite ntabwo waha abandi bantu icyo udafite ni icyo kibazo ariko nk'uko kugira ngo nongere ngo usubize noneho mu ijambo rimwe ni uguhoza obstacle imbogamizi ziba mu kutemera mu kutakira message yo kubabarira nizi ndazikubwira ariko nakubwira iy'ingenzi wenda nakubwira reka iy'ingenzi abantu batajya bavugaho inababaje ndayivugaho uragutangaza kuko si kenshi bayivuga kandi kuyitangira bwa mbere kuhita nyivuga reka nangira ku tundi dusanzwe hanyuma iyo nyivuge kuko impamvu ngiye kuyivuga nyitangireho byaba reka uraza kumenya impamvu ntayitangireho nari maze kuvuga ko ni ukutigishwa buri munsi ko bishaka guhozaho kuko message ya forgiveness hari n'abatinya kuyigisha kuko baravuga ngo irakomeye hari umuntu ugize kumbwira w'umupasiteri imbabara ntuzigishe forgiveness mu church yanjye ko bazahita basohoka kubera iki ati ntabwo twaka kwigisha ibyo sinshaka ko abakristo iyo bivuze kubabarira nta n'amaturo mbona umva ibintu yanbihe iyo ndakubwiza ukuri ntabwo ari ibintu biriho arambwira ati abantu bashaka ibiyoroheye bashaka kumva iby'amatwi rwose ibyo ya forgiveness uzaza uririmbe wigisha ibindi ariko ibyo ya forgiveness uhora wigisha ubireke noneho rero kuko yarazi ko nimba ntumiye mu caci nta kintu ndi buvuge kuko mugani iyo bantumiye nta bindi zi no kuvuga nta bindi zi kwigisha no rukundo no kwihana no kubabarira ibindi ntuzabimbaze nta na rimwe nta nubwo birambaho ngo uvuge ibindi bintu iyo ntavuze kwihana guca bugufi cyane nkunda kwigisha guca bugufi cyane kwihana gusaba imbabazi kwihana noneho kubabarira n'urukundo cyane urukundo ariko ibindi ibiri inyuma haza abandi bakabikora ntabyo nzi kinyambivuga noneho rero ubwo icya kabiri ubwo nagusubiza nanone message ya forgiveness nuko burya akenshi biranagora ntabwo wategeka umuntu kubabarira kubabarira ntubitegeka kubera ni ibintu utanga ubwira abantu ko we byakugendekeye ukabahumya bwawe hanyuma abantu bagahitamo kubera ko ni ikintu abantu baba bagomba guhitamo iyo dukora za workshop amatelier sinzi ko nabivuga mu kinyarwanda we kwa kundi mukora conference ariko hakagira ahantu bajya mu matsinda kugira ngo muganire kuri icyo kintu muri kuganira cyane niho njyewe mfite uko nigisha noneho cyane nka kubabarira nkabivugaho ariko nkirinda
kuko wirinda abantu kumva ngo urabategetse nta utegeka umuntu kubabarira iki kintu ugasanga kuko umuntu ashobora no gusohoka uri mu bivuga muri sara ukabona aragiye ugomba kumenya uko ubivuga ubizana noneho rero cya kintu nakubwiraga ntabanjirijeho ngiye kukivuga rero njya ndwana n'intambara z'abantu kubera ko nabivuze abantu bakarakara abarakara rero reka mbakubwire nabikoze kenshi mu Rwanda mu makonferanse icyo kintu ni abantu bitwa ko bize warakivuze n'ubushize abantu bize rwose bagomba kuba barakugeza ahantu kubangiza ahantu kuko ni ibintu nahuye nawe ndatangara kuko ubundi umuntu wize warangije amashuri uzi ko abenshi banabirata ugasanga badashaka no kumva ngo abashaka kumva uwo bareshya cyangwa ngo nawe wize nk'ibye ngo nibo bafite icyo kibazo nibo bagowe nibo byananiye nibo noneho kubera ko hababaje rero kubera ko benshi baba babareberaho ngo barize bakabona bo banze kubabarira nabo banze gufata uwo muti none abantu bose bakakora ko babakurikira ko ngo barize sibyo abantu bakabireka wowe wabigisha tudera hari ikintu cyagufitiye akamaro akabanza akareba wone kimwe no muri jenoside ari abantu banze kwicana ariko kuko byakorwaga nabizi byateguwe n'abarangije amashuri byateguwe n'abayobozi byateguwe n'abashefu b'amatorero amagirize abo bose hamwe n'abizi iyo bataba haguruka ntago jenoside yari kuba nibo babikoze n'abapasiteri n'abapadiri n'abasenyeri n'ababishope abo bose nibo bakoze jenoside nta muntu utabizi kandi icyo gihe ntibajya bashaka ko binavugwa ngo umuntu ntanabivuge kandi ari byo kuko yatababo ntago yari kuba ahubwo rubanda gufu babandi bita ko batiza abantu mu giturage babandi abo bo barabwiwe gusa bakurikira abandi bari baranze no kwica hiwacu Butare nakubwiraga abantu bitwa ngo baje no kubabwiriza ngo mwemiri ba ntibindeba baraza bahita bahuka mu bantu ariko bari banze kubera iki les intellectuels les abize bakavuga ngo baragenda barabikora so kambwira rero muri forgiveness ingorane nahuye nazo ngewe nakubwira ngo ndakakubwira ko nanjye ingorane nahure ejo iyo ngiye kubwiriza kubabarira iyo mpura naye abo ngabo nibo bagira resistance kuko ngo barize ngo ngewe mfite amashuri yanjye ngo sinababarira akakubwira ngo ngewe ngo PhD ngo njya mu byo kubabarira kandi aboshye umugore we aboshye abana be abahaye uburozi kandi ngo yarize wiziki igihe ukora utazi icyambere mu buzima bwawe n'umugore wawe n'abana bawe ntacyo wize nta kintu wize ubushize twarabivuze mu cyongereza mvuga ngo your education is useless warabivuze ndabitsindagira mu makonferanse nabivuze muri Australia bavuga muri Japan bivuga hose ngenda no muri one narabivuze igihe ntuza yawe iyo ureba undi ukamubonamo ko atari umuntu wowe ukumva ko ari we muntu wenyine ukumva ko umurenze noneho ukumva ko ubwoko bwe ubwaba ari bwo hejuru y'ubwundi ukavuga ngo ariko warize ngo warangije ngo amashuri ngo wize hana ntacyo wize uri zero kuko kumenya ubwenge kwanza ibyo wiga n'ubumenyi ntabwo ari n'ubwenge noneho warangiza umuntu akweretse umuti kugira ngo ejo heza hazabe heza hawe umuti ushobora gutuma n'abandi babana neza n'abana bawe bakura neza ukanga ngo warize urumva igicucu ntanabivuga gutyo uri igicucu mbabarire mbikoresheje ijambo bishaka ubundi sinyamvuga kuko ni igitutsi ariko ndakivuze kugira ngo abo bantu kuko maze iminsi ari byo ndwana nabyo ndi kwiga tumaze mu conference ndimo nabo ushize nakubwiye ko ubundi ama conference yanjye ubu ngubu maze iminsi mvuga kuri structural racism institutional ntuza dehumanization
ndi kuvuga kuri structure and justice bivaho. Hari n'uwantubwiye ngo ningumya kuvuga kuri ibyo ngo bazafunga cyangwa ngo kuko abantu hari igihe uvuga ibintu umuntu akireba mu idererwamo agasanga niwe uri kuvuga kandi wowe uri kuvuga ibintu. Ariko aho ngaho nawe ndashaka kubaza ubu buriya ntabwo bijya bigutera ubwoba kuko waravuze uti umaze nterwa n'ubwoba ahubwo ntabivuze kuko Imana nimibwiye ko buriya sinyavuga ikintu Imana itambwiye ariko ntabikivuze niho nakubitwa n'Imana. Rero niyo ntinya nta muntu njya umuntu uzapfa nkanjye burya nabyo turaza kuzavuga ku kintu cyitwa culture of fear nacyo nari kukizaho muri rya forgiveness nuko nguciye mu ijambo. Ariko bwa bwoba nibwo bubi, buriya bwoba nibwo bubi cyane ahubwo ntabivuze niho nagira ubwoba. Aho iyo maze kubivuga mba numva meze nka ntuzi meze gutya ntabivuze. No kuvuga ngo Imana ambwiye kubivuga. Ni ukuvuga ngo utinya Imana kuruta uko utinya abantu. Wowe se utatinya Imana kurusha uko utinya abantu urumva wawe urumva Jean Paul se watinya umuntu utarakuremye umuntu uzapfa umuntu uva amaraso kereka uzi umuntu natinya umuntu utazapfa mubonye namutinya umuntu uzagumaho kwisi abantu bose buri muntu afite nuko Imana itatubwita ariki ariko umuntu wese ni ubusa umuntu niki n'ubusa. Reka rero nkubwira hano ikintu hari uginye bya culture of fear natekereje ko nacyo tukivugaho gato ubwo kivuze reka tuvuga muri icya kiganiro twavuze ubushize twavuga ukuntu hari abanyarwanda bari divize mu duce twinshi cyane noneho nk'ubu reka ngiye nk'urugero sibyo kuba ndimo mvugana nawe ibyo byonyine ubu hari abantu ubu hari abantu banjize mu ka box somewhere cyane ariko byishimo ibikubabaza n'amarisore kweri. Hari ijambo ry'Imana nigeze nigishiriza ku mutware aho nabwiraga abantu ko nta bwoko ko habaho ubwoko bubiri, habaho ubwoko bw'Imana n'ubwoko bwa Satani. Ni message numvaga iri ku mutima wawe ariko kuva narevugiye ku mutware hari abandi bantu banjize mu kandi ka box. Urumva ngo hari ubwoba abantu bagira buterwa nuko uba udashaka kuruzinga gutakaza inshuti zawe cyangwa udashaka kuvugwa nabi cyangwa uzi ko nujya hano ukagira icyo uvuga hari abatera ibibazo none ugasanga abantu bafite ubwoba n'ukuntu uvugana n'umuntu en privé ugasanga rwose hari nk'umuntu wumva nk'ibintu uvuga akavuga ati biriya bintu nibyo 100% ariko yagera nk'ahantu bari kugutuka akabafasha kugira ngo batamenye yuko yemeranya nawe. Iyo culture of fear nawe ubona ko ihari mu banyarwanda cyangwa wenda ni duka turi isole. Ese icyo kintu ubona gihari cy'ubwoba cyo kutagaragaza ukuri kuri mu mutima wawe icyo kintu cy'ubwoba ubona gihari? Ese niba ubona gihari giterwa n'iki ubyumva ute? Okay, ndishimye cyane kuko ikibazo cyawe kirimo nk'utubazo nka tubiri kandi ugize neza kuvuga ku kintu cy'ubwoba ko nakivuzeho uza kuri YouTube ndaza no kukohereza navuze umwuka w'abanyarwanda ikibazo abanyarwanda bafite uretse ubujiji n'ibindi navuze ubwoba navuze umwuka w'ubwoba narabivuze ikinda bwo ikiganiro kirahari kuri YouTube naje kubivuga ariko mbaze mvuga ku kantu kataza ngo subize kuri ako kantu nk'aba bagututse ngo cyangwa abantu kwera ko wavuze bikangiye kukubwira akagano kagusubiza gatuma utazagira n'ikibazo nk'abantu bakwadukiriye kuko kandi wavuze ibyiza. Iyo position urimo idafite opposition iyo position yawe bari fe wakumvise don ukuvuga iyo ibyo urimo aho uhagaze ibyo uri gukora iyo ntawe ubirwanya nuko ntacyo nta ibyo uri gukora ntago ari byiza nta ngufu bifite ntago ari iby'Imana unashatse kuvuga gutyo kuko position yawe iyo iri mu kuri iyo
iri mu rukundo. Iyo uvuga iby'Imana ishaka, abakurwanya baraza, baba ari benshi, baba ariko iyo ntabwo uri gukora kabisa. Niyo mpamvu nakubwiraga, iyo uvuga imbabazi, abarwanya intambara babandi bivuga ngo barize n'ibiki byose kuko burya ntabyo baba barize, kuko ikintu muri base y'ibintu abantu baba bagomba kwiga mu mashuri ni ibyo ngibyo twabuze mu mashuri. Nka bya bindi twavugaga muri Amerika, bavuga ngo ntuvuge ibingibi mu ishuri, nuko baba badashaka ko abantu bamenya. Niko kuri, nibwo bwenge, ngo ubwo bwenge ntubuvuge. Twe tukajya kubeshya, tugaca kuca hirya base ngo tubere nyiri ubwenge wari twarabikoze, nawe twabibayemo, wamenye uko bivuga. Nicyo kibazo buriya ntaharangije, kuko umuntu yakwibaza kuko umuntu yize amashuri ko ari wagombye kumenya ibintu umuntu, kuko ntabyo yize mu ishuri. Ntibabyiga, nibyo nakubwira no muri eglise bagomba kubyiga, ntibabyiga. Ntabwo bigisha message iza nyuma y'izindi, itegeko risumba yandi yose Imana yaduhaye. Kubera iki? Nicyo yaduhaye n'urukundo. Yesu ajya kugenda yarababwira, mbahaye itegeko, mbasigiye itegeko, ngo kandi ko bazabamenya ko muri intumwa zacu, ngo ni mukundana. Ese turakundana? No. N'abashinzwe kwigisha gukundana ntibakundana. Icyo nicyo kibazo. So ibindi rero byose, kandi ibindi byose ni zero rero. Niyo mpamvu nakubwira ngo amashuri ni zero, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo niyo mwavuga ubwenge, niyo mwavuga indimi, niyo mwagira gute, mwakwiga amategeko, mwakwiga amashuri, mudafite urukundo, ngo ibyo byose ni ubusa. Niho nabikuye, ni ubusa, ntacyo bivuze. PhD ntakivuze, kuko uzarebe iyo barangije ikintu bakora n'iki, barasenya. Ajya kwiga akarangiza, agatorwa ari perezida, nawe ko byubushize, yarangiza akajya gusenya muri Iraq, akibira ko hari n'uhasenyeka ngo hano ngo urasenye, wize gusenya, nicyo wize, kuko nta kintu ukora. Noneho rero ngusubize ibibazo ariko warubuze akibagirwa. Navuga ubwoba, buriya bwoba buterwa culture of fear. Naryandira byo kubabarira, impamvu hari n'abatabikora kubera ubwoba gusa. Akabo nimbabarira baragenda nkanjye ubwanjye nabaye mu bambere bababarira, kuko nari inzwi ngi wacu utari nagiye nzi ko ndi gupfa, kuko bari banambwiye ngo barakwica. Ikimana yankuyemo mbere y'ibindi, yankuyemo ubwoba. Itankura mu ubwoba, kuko nari nabyemeye ko no gupfa, nari namaze no kuraga, nararaze. Abana banjye barabizi, bari bato icyo gihe, ariko babikubwira ikintu barakizi. None ndavuga nti ndabizi ko ndipfa, ko bari banyohereza na message ngo byarangiye, ngo urapfuye, twakuje kuzi Butare, ngo ngeze Nyanza, arimo ndaza. Iyo nza kugira ubwoba narabiretse. Byari byagezeho banakubwira ko barakwica bien. Inshuti zanjye byayindi kubwira ati rwose mbabarira, shishaka kubona wapfuye, ariko kandi koko biri genuine. Yarambwira ati mbabarira, bireka ibyo bintu rwose, shaka kukura, turi bake dusigaye, babarira bireka ibyo bintu. Warababariye, urashaka kujya muri public kubera ko nabikoreye muri Gacaca. Yes. Kandi uwo nabariraga nawe bamukuye muri prison yaje, kuko nari naragiye muri prison kumubwira ko mubare baranga ko mubona muri prison. None umugore baza kumfasha, umugore arambwira Jejina, n'ubu tuba turi ubu ngubu aranyumva, inshuti yanjye cyane umugore, kuko umugabo yaje kwitaba Imana. Ariko cyabaye nuko yagomba kuza muri Gacaca, nawe yavuye muri prison kuza gutanga ubuhamya. Nanjye mva muri Amerika, namenye ko azaza. Ibintu byose nafite muri Amerika ndabirika, mfata indege ndaza, amaturune, mfite abamanager, mfite ibiki, booking agent, bateguye turune yanjye ndayihagarika yose. Ndabwiye ntacyo bimaze, ngiye gukora ibyo Imana yambwiye. Ndagenda njya muri Gacaca. Iyo ngira ubwoba, urumva umuntu avuye muri Amerika, uraje barakubwiye ngo uje gupfa, uri Amerika umezana neza. Nari ndi n'umukirera, nuzu abantu b'abakirera batinya gupfa. Icyo gihe nari meze neza cyane, narafite amaturune muri Amerika, mfite manager babaje. Uribuka wa undi Magiti Fama? Yes. Urabibuka. Noneho mfite umumanager, urabona ahantu nari ngeze ndifite comfort, wumva utashobora no kugenda ngo ujya mu bindi. Kuva aho hantu uragiye iwanyu, ugiye gupfa, urabiretse byose. Nuko Imana iba yagukuye kwanza igukuramo ubwoba. So abantu benshi rero ubwoba
bubabuza gukora n'ibyiza bagomba gukora. Ubwo nibyo ngiye kure kugira ngo mbone uko ngusubiza ubwoba icyo ari cyo n'ukuntu ari bube. N'ubu hari abantu nzi bafite umwuka wo kubabarira, bashaka kubabarira, banabishaka, ariko kubera ubwoba bakabireka. Kuko nanjye nari kubireka iyo nza kugira ubwoba, ariko narabikoze kuki ko ntabwo. So ikintu Bibiliya iravuga ngo Imana ngo abanyabwoba nzabarimbura, kuko irabizi ko Imana iravuga iti n'ufite ufite ubwoba ntabwo mfite, nta mana, ntuzanyambaza, ntushobora kunezeza Imana ufite ubwoba. Ikintu cya mbere tukwiye kwirinda ni ubwoba. Ni ikintu kibi, kuko ubwoba bivuga, ubwoba ubundi ni shitani. Ni shitani neza, ushatse waguta ubwoba ni shitani. Kuko komeza uvuge ndakumva. Iyo udafite ubwoba na bya bindi byakunaniye byose urabishobora. Iyo utaramenya ko ubwoba ari ubwashitani, ntabwo uzasaba Imana ngo ikintu ngo kiguhe. Oya, ntabwo iguha, kuko ubwoba burakisenya. Ahubwo uzasaba Imana uti Imana nkuramo ubwoba. Imana niyo mpamvu rero tujye dukorera rimwe tukavuga ibintu byose rimwe tuti Imana ndashaka gukora ugushaka kwawe. Ugushaka kwawe, mbabarira nkuru ugushaka kwawe. Iyo waseze gutyo neza, Imana ikuramo ubwoba. Ikintu cy'ubwoba nicyo kintu. Iyo nagize ubwoba, reka nkubwire kugira ngo nkwereke ko bari cyo. Iyo nagize ubwoba nkabona bwantashye ari nk'ikintu byabaye, ubu nigisha abana banjye kutagira ubwoba. Imba ari ikintu ibintu nigisha hano mu rugo, icyambere kutagira ubwoba. Ntabwo hashobora gushira iminsi 3 ntakibabwira. Iyo nagize ubwoba, ikintu nkora mpita kiraho amasengesho y'iminsi 3 saba imbabazi, kandi Imana ikanambabarira, ariko nkakomeza kuko ngira isoni, numva mbabaye. Nzigisha abandi kutagira ubwoba kananye bwaje. Nanga ikintu nimba ari ikintu nananga mu bwoba, kuko nzikora icyo kintu cyaboshye benshi, nzikora icyo kintu cyabuje benshi kubohoka, nzikora icyo kintu cyatumye abantu badakora ibyo baba. Werega hari abantu nzi bafite urukundo bariko gatinya kurwereka kubera ko ubwoba barama. Reka nkubwira akantu kamwe kaza gufasha abanyarwanda utambaje, ariko ngiye kukakubwira kava ku bwoba. Abanyarwanda uko bameze ubu ngubu, ikibatera ubwoba ubu ngubu, uziko ari abanyarwanda hano muri Canada badashobora gusurana, basuranaga bagasabana, ngo kubera ubwoba ko batazi nimba umuntu ngo atabashyiramo ngo ibyo bita ngo tuzi. Uzi ibintu bita tuzi? Naratwumvise. Reka mbivuge ibi bintu byabaye, ntabwo naratwumvise utwo tuzi. Nagiye ahantu ngiye kugenda mu rugo rw'umuntu, haje n'abandi. Umuntu yajya kwihagarika akajyana icupa rye, harisigaye ku meza, kandi abo bose ni abavandimwe. Abo nakwita abavandimwe, sivukure, bakanabivuga. Ntabwo nigena nabatangurura nkabivuga. Urajyana ikirahure, urajyana na kwintuza yawe. Ikirahure byo babikoye, ntabwo ibirahure aba bari icupa rifungura areba. Mugeze aho ngaho, iyo si trauma yo mu rwego rwo hejuru. Ntabwo ari trauma gusa, ni uburwayi. Nabyise uburwayi, birarenze trauma, kandi biri mu Banyarwanda, kuko nta bandi bantu bafite utuzi, wenda bafite amaseri. Ariko ibintu by'utuzi byo gutinya ngo kanakarandoga ari mubyara wanjye n'iki, ye baba we, nibyo nabwo turava he turajya he. Iyo culture of fear wavugaga nitwe tuyifite kurusha abandi. Birababaje. Ugize neza ko iki kiganiro tugikoze mu kirimi baza kumva bose, kandi ibintu by'abaringa singaye cyangwa shatse kuminimiza ngo vuga ko ubworozi butabaho n'ibiki bwabaye kuva kera. Batubwira ko abantu b'ikibungo bagenda ku rutaro cy'icyo ibintu tuzi by'abarozi n'ibiki, ariko ubu uri muri twivugire Canada na Amerika, ibyo utuzi ni ibintu by'abaringa. Umuntu agatera ahantu ngo basigaye baroga ngo batuzi, noneho abantu bakagenda bakagira ubwoba, bukagenda bukabuza abantu gusabana, bukabuza abantu kongera gusangira, bikaba binini kugeza aho abantu babishyiramo bakabivuga bakabihererekanya. Tuzi shano twamunyuza ibi, noneho wajya kureba ukasanga ubwo kandi ni babandi wavugaga, ntugira ngo ni abantu basanzwe, ugira ngo se abantu basanzwe abo bitwa batize cyangwa ngo bajya muri reka da niba abandi b'amadiploma abo ngabo nyine wavugaga ngo barize, nibo bakwiza ibyo ngibyo. Noneho tekereza rero umuntu utarize
abumvanye umva rero we azasaragira ubwo avuga ati baba we n'abandi bize disi atuzi ko bya bintu ari byo nicyo kibazo dufite bizi kirero nimba udashobora ese kuki utize kugira ngo ukagire ubu ukagiye hanyuma ntibazakuruge bajya kukuruga ugasanga wize iki kutabizi ubwo bwoba again ni trauma y'ibyabaye igikurikirana abanyarwanda ubwo bwoba eske mu banyakenya bubamo mu bagana bubamo mu barundi se bubamo hari donc ubwo bwoba hari ukuntu umunyarwanda ntabwo bubamo ngenda mu bantu benshi urabizi njya mu conference njya mu bihugu byinshi urabizi muhura na benshi bo muri twebwe gusa n'abandi barufite bo hari ibyo nita culture of fear biri no ku isi hose na Amerika irabikorana n'ibihugu birabikora iyo bashaka gukontorora abaturage abapolitiki barabikoresha bakora ikintu cy'ubwoba abantu bakagira ubwoba ariko kugira ngo babakontorore ariko ubwo bene ubwo bwoba burasanzwe no muri Amerika no muri ibi bya covid barabikoresheje urabibona covid nta nubwo ari ntagiruta malaria ntagiruta ariko bayigize ibintu babikora bishaka kugira ngo bakontorore abaturage bo barabikora abapolitiki barabikoresha intelligence zabikoresha nka za CIA n'iki bakreya akantu ibigaragara ko ari babikora kugira ngo abaturage babarebe bamenye ko bakunze kubikora imyaka yose ni ibintu baze bakabikoresha abantu bakagira ubwoba bwa ubwo bene ubwo buhari ariko ubwo giye nkubwira bwanjye bwacu ubwo ndi kuvuga ni ubwoba demoniaque ni ubwoba reka nkubaze niba mu kanya wambwiye uti wagiye mu Rwanda bakubwiye yuko nujya kubabarira nujya mu biriya bintu barakwica hari abantu kandi abantu b'inshuti zabo nose urumva ubwo bwoba butarifonde niba umuntu amplisi inshuti yawe ashobora kukubwira ati urapfa ati ibyo byari byo kuko yarabyumvanye abandi barakaye bumva ko no bari barakaye urumva erega icyo gihe byari hari hakiri kare jenoside ntikimaze kubana nkaho yabaye nungu bivuze jenoside nkaho yabaye ejo none uraje uri umututsi w'umurescape uje mu bandi barescape uraje uzanye ibintu byo kubara abantu baracyarakaye nibyo byari ndabumva ariko jye nari kuri misiyo y'Imana bari babizi wenda ariko kandi jewe umva ndanabumva icyo gihe kandi abo nkubwira bandwanyije muri abo ngubu nabo barababariye nkubwiye icyabaye inyuma nabo barabohotse ariko icyo gihe byari bikoze bari bikaze byari ibintu ndabyemera byari bigoye kuko no kuba umuntu wa mbere mu bacikacumu uzanye icyo kintu ubabariye umuntu wishe abantu unazwi ko yishe abantu wumva ko atagomba kubabarirwa uraje uramubabariye ntibanabyumve nk'abantu nabo yiciye ni nabo nagize n'ikibazo cyane kuko bari aho twaranaganiriye kandi twiganye bati Jean Paul wowe uramubabariye ubwo se giye unshize hehe yiciye kandi nshaka ko hano ndavuga ni kuguhanwa gumye hano ntabwo navuze ko mubabariye ngo wareke guhanwa reka da igihano kirakomeza ariko genda shaka gusa ni jewe nibwo nateye kwigisha ya bintu forgiveness is for you not for the offender kuba barera bifasha wowe niho natangiye kubivuga ryo nagiye no ku maradiyo ndavuga nti ubabariye umuntu ubukuye umuntu mu buroko kandi wa muntu ni wowe nagenza na utuntu ama conference ibyo nakoraga nyerekana ko kubabarira bifasha wowe nabikoze kenshi mu Rwanda kugeraho n'abayobora ibuka abantu baravuga ngo negationiste ngo Jean Paul ngo umupfobya jenoside nijye muntu wa mbere wishwe umupfobya wa jenoside sinzi mubizi cyane mu 2008 aho nakoze conference mpagarara nawe avuga ko yishe data nanjye mvuga ko namubabari tujya kuri BBC bibi bintu bikomeye nabwo gushaka kwicwa abantu bagashaka kunyica bikabananira ahubwo ugasanga gifite ingufu none babona ntagize ubwoba cyane n'iby'ubwoba rero babona ntagize ubwoba bakande uzarebe iyo burya uswi umuntu aza kukurasa none yabona udafite ubwoba kandi yashanga ugira ubwoba akure ashobora kugira cyo ukabona aho ugagize ubwoba ko utawufite akibasiye umuntu ari akoze mu biki bageza bavuga ko mfite ibintu bidasanzwe by'ibifeye kuko nta bwoba mfite none kandi no kwihagararaho
bwoba hari n'iyo kazaga kubwoba nahitaga mvuga ibintu mpereka ko ntabyira ubwoba ntikiyasha muranzi yewe uwanyohereje message amaza ngo ambwira ngo ntuze nanjye namwohereje message ndavuga iyo waruzi umpagaze hejuru iyo waruzi untumye ntabwo wavuga ngo Jean Paul ngo nuzanura harapfa wowe ko namusubije mubwira ko ari uri bupfe kubera ko genje muri mission hano ari umuntu wantumye ariko ndibuka ko icyo gihe nyuma tumaze kuganira byararangiye hashize n'undi mwaka burya ngo ya message yawe yarafashije nanjye navugaga Imana ati twe tuzi ko ari perezida wa Repubulika burya wavugaga nyuma baje kuvuga ko ari nawe watumye ahubwo kuko byize kuvugwa ariko ntibyanditswe ariko bavuga ko yashimye message ya forgiveness yanjye igihe umuntu wayoboraga yibuka banamwirukanye azira ko yavuze ngo Jean Paul ngo umupfobya genocide kuko nababariye kandi icyo gihe nanjye ngo nahise nkoresha press conference muri Kwarando ndavuga ntabwo wowe wantutse nawe wavuze ko napfobeje ndi umupfobya genocide ahubwo ni we mupfobyi naravuze ngo nawe ndakubabariye kuko uri gupfobya amatwara ya guverinoma y'ubumwe n'ubwiyunge kuko ni guverinoma yitwa y'ubumwe n'ubwiyunge so urimo uragiye icyo nakoze na Vincent twiyunze twabaye umwe so twakoze ubwiyunge wowe rero uri gupfobya amatwara ya guverinoma ugapfobya na guverinoma yitwa y'ubumwe n'ubwiyunge ruba nari namutsinze kandi barakomera banatsinze icyo gihe haba intambara y'amagambo hanyuma turatsinda kuko buryo iyo uvuga ko babarira n'urukundo niyo waba uvuga ko babara bya fake ubeshye uratsinda uko byaba bimeze umuntu uvuga ko babarira akavuga urukundo akabigaragaza iyo waba umeze ute ku isi niyo wazana ingufu n'imbaraga n'amabunda n'ibiki ntabwo bikora ufite urukundo nuza aratsinda ndavuze kandi niyo yaba abeshye apfa ko yavuze ngo kubabarira no gukunda ndakurahiye kuko babandi babyumva barabohoka so ryo rero nakubwira rero ubwoba iyo nza kubigira ntago manarishe kubabarira ntushobora kuvuga message yo kubabarira kuko abantu benshi bararakara ntushobora kuyivuga utavuze ubwo rero wavugaga wowe ibyo bwoba bwa kinyarwanda ahubwo nimba ushaka kubohora abanyarwanda bakure mu ubwoba bwacu ni demoniaque ndabivuze bivuga nk'ubizi wabikurikiye abandi ntibanga kubivuga burababaje ni bubi ntago ari bwa bwoba urabizi ubwoba nk'ubwo bujye mu bantu bose ngo bukagera mu gihugu tinya ubwoba mwe ntimuri mu Rwanda muri mu mahanga nimwe mwenyine hano muri Canada haba abakongore nitwe twenyine niyo community yonyine abantu batinya bo bavukana umuzayirwa yikwicaye iruhande cyangwa umukamerune tuvugiye ahantu hari abakamerune nta icupa ryawe ntabwo warigendana ugiye kuko ariko hari umunyarwanda iruhande hari umunyarwanda apfa kuba ari umwe ntabwo wasiga icupa ryawe kubera iki ubwo se urumva ari ubwoba bw'iki ni ubujiji ni n'ubwoba abanyarwanda ushatse gufasha abanyarwanda bakuremo ubujiji n'ubwoba bararakara iyo umuntu abisinjije turizo igihe cyose muzagumya mwangana igihe cyose kandi ibi ngibi urabivuga kuko kutabivuga nibyo bibi ngo yange ibyo ntubivuge iyo utabivuze ubuhemukiye abanyarwanda hari ibintu tujya tubuzwa ngo kuvuga ngo ibyo ntubivuge ngo dufite agaciro ngo twihesha agaciro ngo tugomba kuvuga ngo no ako gaciro umuhora muvuga ntago ahari igihe ubwoba bwabasabitse ako gaciro ntako dufite igihe twangana mu nyangire ako gaciro turirimba tuvuga ntako igihe udashaka kuvuga ukuri ngo ntubivuge ngo ibi ntubivuge kandi ari bibi bitwoka jenoside yaje kubera iki kubera ubujiji kubera n'urwango igihe rero urwango ruhari ntushake kurukuraho igihe urwango nabwo ntibashaka umuntu aruvuga kandi bakangana twabivuze igihe nawe warayibonye tugatu muri Facebook urwango rwazamutse abanyarwanda bafite urwango none ariko ugasanga ntibashaka kuvuga hakaba ikintu cy'ubwoba nacyo cy'icyoba ngo ntubivuge utabivuga abantu ntago babohoka nutabivuga ngo uvuge ibyo bintu bihari byitwa mu nyangire uzareba abanyarwanda ubu bafite ni nabo bafite n'ikindi kintu ngo nimba ngo uri ari umwanzi wanjye ngo nayo mwange
wowe Marisore turakundana ariko wowe nimba kanaka warambonye muganira wowe mwanga ukamuriza Jean Paul sizongera kuvugisha kuko uvugana na kanaka ugashanga umwange nabyo biba mu banyarwanda ariko ubwo bwoba wavugaga yego nanusubiza cya kintu bavuga ngo se ngo bwatewe na genocide ngo se bon bimwe byatewe nyine n'ingaruka z'ibyo twaciyemo bya genocide n'ibyo ariko icyabiteye kurushaho yego bigenda binakura n'ibiki byose ariko so ku genocide imyaka irangiye nk'uko bavugaga ubwo babwagombye kubaho amagingo aya oya yego uretse n'ingaruka za genocide na mbere yaho na genocide bwari buhari n'ubwoba bwabo umuntu avugitwa karande nubwo ari uzahano buva ahubwo ntakusubije nongera nubwo navuze byinshi uzahano buva Marisore basumbajije oye mbwira rwose urwango ubwoba nakana kurwango mu rukundo haba mu bwoba no muri Bibiliya bivuga ngo urukundo rutunganyijwe kwirukana ubwoba niyo mpamvu uzumva buri gihe mvuga urukundo n'imbabazi ibintu bimwe kuko Bibiliya ivuga ngo urukundo rutunganyijwe rwirukana ubwoba agape bene urwo rukundo kuko mu rukundo ntihaba mu bwoba so twebwe rero kubera ko urwango rwabaye rwinshi ku niyo mpamvu dufite urugero niyo mpamvu habaye genocide noneho mu kujya kwigisha kwiyunga mu kujya kwigisha tukanga kwigisha ikirukana ubwoba ibyo narabizize ngiye kubikubwira jewe muri kwigisha forgiveness kwigisha barambwira ngo ibyo byo gukundana bireke aho umuntu agahagara hari abandi wavugaga nyine bize akangona umutegetsi cyangwa ni ngo ibyo bintu cy'urukundo we ngo komeza iby'ubwingo twese turabivuga ariko ibyo by'inkundo ngo bireke kandi niyo mpamvu iyo utabyisha urukundo ubwoba nyine buzaza icyo cyoba rero umbaje ngo bwavuyeho mu rwango culture of fear ijyana na unforgiveness ikajyana n'urwango ni imbuto y'urwango ubwoba ni imbuto y'urwango iyo ukunda ntushobora kugira ubwoba iyo ufite urukundo ntushobora kugira ubwoba nk'uko nabikubwaza kubikubwira ati mu rukundo ntihaba mu ubwoba period ubushize tuganira ku uburyo wabayeho uri umusore wambwiye ukuntu hari icyo nakwita mu cyongereza social injustice cyangwa hari ubusumbane mu sosiyete ijyanye n'amoko ivangura ari nabyo wanakwita systemic racism nanone kandi naho byari structure injustice igaragara yari ikagenda ikaba ndibuze kujya kutugaruka mu dehumanization dehumanization noneho intambara itangiye muri 1990 muhita mujya no muri prison amezi 6 for no reason ibyo nkeka ko ari kimwe byapushinze abantu benshi b'urubyiruko bava mu Rwanda bajya muri RPF n'iki ese ubu ngubu wavuga yuko iriya struggle wa joininze mu karwana wavuga yuko icyo mwashaka kugeraho cyagezweho wavuga yuko iriya structural inequality cyangwa ubusumbane ese bavuga ko byavuyeho bavuga ko ubu ngubu objective y'intambara yabaye achieve ukurikije ibibazo nyine turimo tugenda tuvuga ubibona ute cyangwa wenda ubona ko hakiri urugendo still rwo gukora kugira ngo habeho more cohesion ubu turwana n'ingaruka zabyo z'ibyabaye kandi tukarwana n'ubuzima bwa buri munsi n'ubundi hari ibintu umuntu aba agomba kurwana hari n'ibiba biri imbere utazi ko bizaza uba ugomba kurwana nabyo gusa ikintu intambara ko nayirwanye nanjye mbizi nari mpari ariko nta kintu cyanshimishije nkigenda mu 1991 nambuka Gatuna mvuye Bugande turimo tugenda tujya ku Murindi bwa mbere urazi kujya guca ku mupaka
warawuherutse mu myaka 2 ishize kucamo nanone nigeze kuririmba 19 igihumbi 1988 nagiye Kampala bwa mbere ngiye muri concert ya Kayirebwa nari chef wa orchestre igihe natumiye Kayirebwa noneho kaje gwakwa ne wari papa wacu waduha amafaranga duha ibintu byose turagenda Kayirebwa turamuherekeje turangije kuririmba mu Rwanda tugiye Uganda urumva ni 1998 dukora concert bo noneho turagaruka ukigatu noneho 90 intambara iratangira 91 umvuye muri prison ngiye Burundi Nshibugani tugikambara je nadogore tugira mu ndege nagiye mu ndege bwa mbere tugenda turiyakwa kaje guhakwa n'ubundi no twagiye mu rugo turaryama tuganira tuvuga uko twafunzwe n'ibiki byose tujya ku murindi rero ubwo dako bari apara ku murindi ibungu twagomba guhura na Kanyarengwe na PC ko twamwitaga icyo gihe ari vice president twishimye tugomba kumubona tugomba mbese turi excited hanyuma urumva nayo nimaraza gucikatuna ndongera ncagatu ndavuga hana haciye ntaha mvibugane nonantu uraza kugenda wajya kono kabona ubusore bw'ubwana bw'ubututsi nibwo bugufunguriye ukabona urimo urahita mu Rwanda rwari ruhari hari abantu bikomeye kuko icyo genda byibuka tuvibugane tugenda ukuntu batwakiriye byari ibintu noneho urumva tubibugande turagarutse tuje kuririmba ku mupaka uko byari bimeze none urongera uciyeho urumva n'imyaka 2 ntago ari kera uragenda usanze urajurisa ubonye abantu kuko byarantangaje ntabwo mpaye umuntu wabaye mu Rwanda nkanjye none uraje ubona umupaka w'u Rwanda Gatuna urimo abatutsi nanjye ubwanjye ndikaga nabwo asigaye ntago ari ibintu bishoboka niko tumututsi yamfungurira muri mupaka birashoboka none bati akose kwarafashe ni ibyo byonye nahise mvuga nti babandi bari impunzi babandi batari bemere kujya mu gihugu bya bimaje yose ya Habyarimana yavuga ngo igihugu ngitoya ngo ntago gishobora kujyamo ngo no ngo inyenzi ubwo amaradiyo ari kuvuga inyenzi n'ibiki nakwibuka ko maze gufungwa amezi 6 nzira ubwo urumva ubwenge ukuntu bugaruko kareba ukavuga uko komeza ukagenda Bungwe Rubaya kubajyaga hano bakabakira ifite indirimbo yitwa Twararutashye mbirimbamo navugagaho uko ninjiye ufatiye Gatuna Uganda Rubaya wagera Rubaya bakakwakira neza baratwakira Bungwe rero icyo gihe niho twahuriye n'abayobozi ubwo ngushubije gutyo kubera iki gusubiza utanga ubuhamya nibyo biruta ibintu byose ibyo byonyine twahitaga igihugu mu kimwe Bushaki ukahajya abantu batari bemere kujya mu gihugu cyabo abantu bavuga ngo muzapfiriyo muri muzakubwene igihugu aho ngaho ntago muzaza bakaza bagafata iya mbere baturagwana uburenganzira bwacu nanjye wafunzwe mu byitso nkaza nzirabo ndaje nanjye ndahageze urumva kuririmba Twararutashye naho yavuye mwareze wacu tubaririmbe aho niho byavuye urumva kwaza ikibazo rero umuntu nkanjye biroroshye cyane kugusubiza ibyo umuntu yagezeho ibyagezweho donc araban ya dehumanization ya structure injustice ya racism kwa kundi nakubwira ngo nari impunzi mu gihugu cyanjye umututsi ariko nta rights ufite nk'izabandi ukumva uri mu gihugu cyawe uri impunzi noneho uraje uri muri cya gihugu noneho uraganje icyo cyonyine iyo image n'umbazo icyo kibazo yahisize ibindi rero nkuko maje no ngusubize ibindi n'ingaruka nyuma ntawari uzi sinarinzi ko genocide izaba kuko nanone umbaje nakubwira ariko nanjye naratsinze intambara ariko ndaza nsanga bishe mama na data mushiki wanjye arapfa n'umwana nari narabyaye aho ngaho arapfa nabyaranye n'umuhutukazi uwo muhutukazi nkumva ko ari responsable wamwishe n'umwana wanjye n'igihe wamwishe ko bajya no kumwica baravuze ati wabyaranye n'inyenzi aho rarimba kuri Muhabura turakwishe aba turanyishe ko n'umuhutukazi singomba gupfa ati wabyaranye n'inyenzi n'umwana wica n'umwana none data bamwica besambwiye amagambo bavuze bica data nkumva ko ari ginishe data
nubwo wenda yari no gupfa ariko kuko bari kumusigira iki se abandi bose bishwe abatutsi n'ibiki ariko ayo magambo yavuzwe ko yo babariye umuntu wakwiciye mukababarira muvugana byose iyo akubwiye ayo magambo kumva ko ari iyo hataza kuba za mbabazi nyine ngo nibabarire nta nubwo mba ndiho donc ndakumva urimo uravuga uti uko byamera kose ibibazo byose byavuka ntabwo bingana nuko byari bimeze imbere nta nubwo ari nuko nguko wenda nshaka kubivuga nshaka kuvuga ko ibibazo bizahoraho ntabwo wakwicara hano uvuge ngo izi kibazo abanyarwanda si n'abanyarwanda njya mbibona no mu mico y'ahandi igihugu buri gihe bashaka kuzana ejo hahise ngo bahazane nonaha bitume nonaha haba habi bigatuma ejo hazatazaba heza ntabwo ejo hashize hagomba kugenga uyu munsi wa none wawe byarabaye yego juvabia ariko ngomba kubaho none se nsubire mu byashize ngomba kubaho nta n'uwo ngomba guta igihe ku byahise ejo yego ni byiza kumva ngo ejo ariko ngomba kubaho kugira ngo ejo hazabe heza niba ashaka kubaho rero ndashyira ingufu nonaha ndanga ko ibya kera cyako nakunda ko byabisoma nimo kuvuga ngo let the history inform you not control you reka amateka y'ejo akwigisha ariko ye ko kugenda ibyabaye byarabaye ingaruka zabyo turazizi ariko se noneho nge mu mutwe bingemo bimuze kubaho Imana yampaye uyu munsi ngo ninezerwe nimbeho none uri muranzana ngo yango ejo ngo ntago nanezerewe ngo reka n'uyu munsi nakunezerwe ibyo niko abanyarwanda bashaka kubaho bikata nge ntago nakwemera kubaho gutyo namenye ukuri namenye ubwenge ngomba kubaho ngomba kubyina ngomba guseka ngomba kwishima ngomba guha umutima wanjye furaha nta muntu uza ejo byarabaye nyine ejo nari meze nabi ariko sinshaka kumera nabi uyu munsi ndashaka uyu munsi kubaho neza kugira ngo nejo noneho turanabyara dufite n'abana twabyaye abana ibiryo bya mbere uha umwana ntabwo ari byo kurya gutya kurya byo bisanzwe nta n'umuntu ararya kugira ngo abe ariko ikintu cya mbere uha umwana wawe ni la joie de vivre ibyishimo byo kubaho akubona nta toma nta gushiha niyo ntacyo waba ufite gituma ngo urashaka mikoro muha umutima byo ntabwo babigura ntawe ujya kubigura Imana irabyitangira kuko umutima mwiza no guseka n'urukundo nibyo abana bakeneye urukundo bakeneye guseka bakeneye kubona wishimye noneho ikintu nshaka kubaza donc ni ndashaka kugira ngo ture ku mbogamizi z'ubwiyunge ku mbogamizi za reconciliation iyo uganiye nk'uko wahoze ubivuga donc n'abantu hari abantu banga kubabarira abatutsi bababaye muri jenoside ndapana muri jenoside gusa ndetse na mbere yaho byari twavuze bya social injustice baba bagiye babamo noneho iyo uvuganye n'abahutu bo umva bakubwira hari umva bavuga the same message eske message ya reconciliation yo urumva bayakira umva hari aho bitandukaniye cyangwa ubona byose ari kimwe dimwe ubona cyane nk'iyo bahanganye za social media ko nagiye mbona ukuntu bijye bahangana hari abahagaze muri hari abitwa intore hari abitwa ibigarasha hari abitwa nk'iyo abari kukwataka abatutsi bakwataka babona wara to be trained bavuga wenda weho wara to be trained watuvuyemo wagiye mu byo kubabarira n'iki uvugana n'ibigarasha uvugana n'iki iyo ugiye kuri indi kote ushaka kuvugana nabo resistance ubona iyo ibivuye abari impamvu nkuye reka ugibaza ikibazo cyiza reka ngo setse kuko jewe ndi umuntu uretse n'ibyo kubabarira wenda aho ntangiye kwigisha urukundo n'ibiki byose byatumye ngira inshuti nziza muri bose ngira inshuti none ngira n'abantu ba ouvert bakaza bakambwira ko umuhuta mbona ndi umuhutu n'umututsi abahubwo abatutsi nibo bantinya
kubera ko baba babona ndi kumwe n'abahutu cyane n'abakunze cyane noneho bakabona kuko ndavuga ariko abatutsi nabo batajya mu kuko hari abatutsi reka ngusetse abatutsi burya n'abahutu igihe warumbaje mbaze nkubwire burya ndakurahiye rega bose ni bamwe umututsi w'ikigoryi n'umuhutu w'ikigoryi ni bamwe irangaje ni imwe ubwenge ni bumwe batekereza kimwe bangana kimwe ntabwo uzavuga ngo hari umututsi w'ikigoryi ngo aruta umuhutu w'ikigoryi cyangwa umuhutu w'ikigoryi aruta ikada ubugoryi bwabo burareshya neza kuko iyo urwango umuntu afite nirwo n'undi afite nta kuvuga ngo ngewe kubera ko ndi umututsi ngo ndangana buhoro ngo noneho nikada abangana bangana kimwe ikinzi rero cyane nabo wahuye n'umuhutu w'urukundo n'umututsi w'urukundo ni irya mbere ni urukundo nabyo ni kimwe bien ntago kandi areba ngo uriya n'umuhutu y'umutu aragukunda wahuye n'umuntu w'urukundo ufite impano y'urukundo nturebe ubwoko ntago ajya kureba n'ibiki ntago ariko Imana dutabare rwose ibyo rero ikibazo mbarira ni cyiza kuko njya kubabarira muri Gacaca niho nabibonye uko nahoraga n'abatutsi bakankundamutsa ngo wababariye n'abahutu b'ishiti zanjye nabo ntabwo bankunze ngo ndababariye reka da narizi ngo ahubwo noneho reka nkwereke itangaza ahubwo abakristo noneho aho wita ngo ni abakristo bo bagombye kuvuga ngo nibo bambabaje kuko bo bavuga ati wakoze umurimo w'Imana wakoze iby'Imana ikunda nabo baranyanze kuko babaye abatutsi aho kuba abakristo ubu bangeretse ko atari abakristo banyereka ko ari abatutsi n'abahutu nabo b'abakristo aho bavuze ngo wakoze ibintu nabo barampunga ntibambwire ngo birakira gikorwa wakoze ni cyiza ariko mpita mbona ko atari abahutu nako atari abakristo ariko ari abahutu niho namenye abanyarwanda ko tumeze nagiye kubona mbona umuntu abaye umuhutu kurusha uko ari umukristo kandi ubundi wagomye kuba umukristo kuko iyo uri umukristo uri cyamwigisha n'ukiri umukristo n'ututsi n'ukiri umuhutu niko bibiri ivuga mu uko bibiri ivuga ko n'ukiri umugereki n'ukiri umuromani iyo uri umukristo wabaye cyamwigisha aho mpamwe nzanye umukristo kugira ngo mwereke ukuntu abanyarwanda bameze wereke ubwoko bwabo bakomeyeho cyane tekereza kugira ngo ubukristo bunanirwe kuganza amoko kugira ngo aho mbizane kugira ngo menye ko abanyarwanda bameze basabitswe n'iyo ndwara ufite amoko ni fake amoko ni ntacyavuze ubundi amoko ufite indirimbo yitwa amoko n'amatimba ndiyo sizi impamvu ntakomeje kuyiririmba amoko n'amatimbi kuko ubundi turi bamwe byonyine umuhutu yaremwe mu ishusho y'Imana iyo ntazi example niho mu byo bikana umutwe yaremwe mu ishusho y'Imana umututsi yaremwe mu ishusho y'Imana iyo wanze uriya uba wanze Imana kuko wanze Imana niyo yabaremye no ikindi y'uri umuhutu ushatse wakuraho uhutu byajyaga mbibira iyo nigisha kandi nshaka gukora kubita amoko hasi yajya abantu baranyanze icyo gihe kuko niza ko nti guhera ubundi umutu kuko nakuzi iwacu banyita umututsi ariko guhera ubu ntabwo ndi umututsi ndi umuhutu n'undi rero wari umuhutu guhera ubu noneho nabyange abo umututsi ubwo nashaka ngo nkure amoko yajya mbega intambara yavutse nazoga mbega abantu so ubundi hagombye kuvamo ikintu cy'amoko kikavamo kuko ntacyo kibuze n'ubujiji n'ubugoryi umuntu ntiyiremye umuntu yavutse asanga uravutse usanga ngo nyoko so n'umututsi mama n'uko ubita umututsi ariko ntabyo waremye ntabwo wavutse urabyo ndifite n'indirimbo navugaga nararakaye bimaze icyo kubaho nayihimbye nyuma kubona ko papa bamwishe na mama yamaze kuvuga ngo bimaze icyo kubaho ndahagarana Imana nta nubwo nigeze ngusaba ngo ndeme so ariko usinye bivuga kuko naje kumenya Imana nyuma nisaba n'imbabazi impamvu narimbewe ibyo bintu ariko naje kumenya impamvu ko Imana yaturemye mu ishusho yayo ko nubwo bakwita ngo uri umukiro uri umuntu kwanza bya period ikindi ukiremwa cy'Imana nta muntu wagombye kukuziza icyo wavutse uri cyo so igihe rero
kuvuga ibyo bintu icyo gihe umuntu akirata ubwoko akivuga ngo ubuhutu ni ubu ukirinjije igihe utarivanamo ko ibyo by'amoko bituma ubona undi utari nkawe ko mutandukanye uba ukirinjije subire handi rero kubize rero impamvu abantu batabohoka icyo kintu nuko abize nibo bazana ayo moko ntabwo bagiye mu mashuri twigamo ntabwo batwigishije gukuramo ayo moko rikada ahubwo barabitsimangira barabitsimangira cyane impamvu abana bacu usanga tugumya kubigisha igihe ufite umwana umwereze wajya imyaka 12 kubera ko ibi bya covid ntabwo umuntu ava mu rugo Imana yambishimira Imana warakoze kuko sinzi ko nari kuzaganira n'umwana wanjye nkuko nganira buri munsi mutekera turi kumwe ku buryo mba ndi kumwe nawe kuva mu gitondo kugera nimugoroba nibi ngiba mu kanya arambaza wavugaga iki ko wavuga mu Kinyarwanda kuko ndi kukimwigisha ariko ntabwo yabyumva ngo none usanga ambwira ibyo byavuye ku ishuri kwiga baba we niko navuga n'umuhungu wanjye covid yatugire neza kuguma ngo ukamenya ibi bintu ku buryo ejo umuntu ashatse kumukura mu ishuri ariko ndavuga kuko dufite abapara dufite abantu b'ababyeyi turi kumwe n'abazungu dushaka kubera ibyo abana bigira mu ishuri tumu dushaka gutanga amafaranga tukakutiza tukagira ishuri ryacu ibyo bintu ndabikubwiye tukajya abana bacu bakigaho twe dushaka kugira ngo uburozi babaha mu mashuri batabugira muri association y'abantu turi kuvugana ukuntu twabikora kuko barabaroga niyo mpamvu abantu twavuga ko bize ari nawo kibazo nakubwiye kubera ko bize ko bafite icyo kintu cyitwa ko bize bakajya niyo complex yose ya superiority bumva ko ari bo bantu undi muntu akaza ari uwanyuma kuri kuba bakumva ari bo bagomba kuba abantu gusa mbere kandi barangiza bagapfa kandi twese ugasanga abantu barabakurikira none akaba ari bo bashyiramo iyo racism iri mu mutwe wabo no mu maraso yagiyemo amashuri yarabishimangiye uzarebe birababaza Bibiliya harani bivuga iyo bivuga aba mbere bazaba abanyuma bazaba mbere wareba ugasanga nibyo ni gute ushobora kwiga ukaminuza warangiza ukabikigura neza ngo ni injiji zize niko umuntu wabivuze yavuze neza cyane kuko nibyo naba n'injiji zitarize hakuya ngo mijiji nitwa ko nize nabinjiji itarize iyo yonyine kuko injiji warize kandi injiji zigaragarira muri ibyo bintu muzashaka ibindi ngo ya no bigaragara uko witwara imbere y'abandi ni gute ubona uriye kuko treat the others the way you want to be treated girira abandi ibyo wifuza nawe ko byakugirirwa nimba utabikoze ntuvuge ngo warize ko ntacyo wize hari ikintu rero njya nibazaho kugira ngo nkikubwire umbwire ibyo ubitekerezaho mbona gisa naho ariho hari ipfundo ry'ibibazo byo kwangana cyane cyane iyo urebye muri za social media nanone mu rubyiruko kuko nkeka ko social media new generation niyo ikunda kuba ihari kuruta old generation ibinjya bitekerezaho nkibaza niba ndagira ngo nawe umbwire uko ubibona umpe point of view yawe iyo urebye akenshi abantu barimo guhangana kuri za social media kuri za Facebook za Twitter iyo urebye guhangana bihari usanga hari ikintu cy'amoko nanone kikagaruka ariko bikasa n'ibikomeye iyo hari nk'ibintu abahutu bajya batanga testimony z'ibyo banyuze hari abo bari bateza byumba bakavuga nyine uburyo bahavuye bageza Nyacyonga bakavuga uburyo bahavuye bageza bambuka bageza Kongo bageza Tingitingi baragenda bagera za Mbandaka abandi za Shabunda ndetse na nyuma yaho muri za 97 98 intambara z'abacengezi zabaye hariya mu majyaruguru no muri za Gisenyi naho hose noneho ari ukuntu kubera technology iteye ubwoba muri za 97 za 2000 za YouTube zitaraza nta bintu n'ababivugaga
babivugaga mu ngo zabo wenda nk'umwana nk'umubyeyi akabwira umwana we ati shabe twanyuze muri ati twanyuze aha noneho abana bagakura ababyeyi babo bababwira ibyo banyuzemo ariko ntibabe babivuga hanze bikaba mu mitima yabo bakabicicika ntibidone babivuga noneho ariko ujya kugira ngo kubona umuntu yafunguye YouTube channel arimo aravuga ibintu byatangiye bivuga hanze y'igihugu ariko noneho yerebye no mu gihugu usanga sometimes abantu bashitse ubwoba bakavuga ati muri 94 byagenze gutya na gutya noneho ariko iyo abantu bavuze bahari noneho izindi mbaraga zo kubataka noneho ugasanga aho ngaho bitangiye gusa n'ibibyutsa a new kind of argument itarabagaho mbere kuko mbere social media itarahari ibyo ntibyavugwa cyane ariko noneho abantu bo batangiye kujya bivuga nk'umwana wakuze adafite ababyeyi be kandi abagiye batarishwe batarapfuye muri jenoside yakorewe abatutsi kandi ziko bapfuye n'uburyo bapfuye na abizi n'iki ariko byajyaho akexploda cyangwa no hanze n'ikwa so ibi ngibyo iyo ngende byo muri social media usanga ariho impaka nyinshi naho none nkavuga afite this is a big opportunity to fit cyo kugira ngo iki kintu afite ya message yawe y'urukundo message yawe yafuye ahangaha ntikenewe none bese ahangaha ntikenewe ako nyine umbaje ibintu twatumaze iminsi tubivuga n'abantu nyine igikenewe aho ngaho urabona nk'ubusho kubwira abantu ngo mukundane ariko nibura hari niveau babagezeho bo rero ntibananayigeraho ngo babwire ibyo bari ahantu bari niveau abo ngabo bageze aho bagomba kuvurwa urabona wa muntu ararwaye ntushobora no kumuha ibiryo ngo arike kubera iki ahageze ni indembe banza umuvure no ubone kumugaburira unamuvugira ntushobora no kumuvugisha nta kumva kubera ko deja ni indembe so akeneye kumujyana mu bitaro uretse ko akunda ujyana n'umuntu hari abantu utashaka kujyana mu bitaro banza kujyana aho bita ngo hano umuntu aba agiye gupfa mbese muri urgence niko bameze abo bose ni urgence ntushobora niho kuvuga ngo sinshobora kubabwira kuvuga urukundo ubibwira umuntu wasohotse kwanza ahandi kuko aragutema ntashaka kumva iryo jambo ntushobora kumubwira kubabarira ntushobora kumubwira kwihana bararwaye igihe abanyarwanda tutaremera ko turwaye kwanza ntabwo umuntu azakuvura kuko ntubyemera ko unarwaye ntuzajya kujyana kwa muganga ngo wemere kuko ntuwemera ko urwaye nibyo abana kubwira nti uzareba benshi kwa kuntu ubona muri bisigaye byoroshye ubu ngubu iyo uganire n'umuntu kugira ngo urebe umuntu ureba a travers muri propos cyangwa abantu iyo bandika uhita ubibona ko post traumatic syndrome uhita ubibona uyu nguyu yarahungabanye trauma neza umuntu arandika ukareba ibyo yanditse ukareba n'amasaha yatangiye kwandika ashobora gutangira saa moya ntanaryama akazageza ejo size uzabika kumenya urwaye urabibona kandi hari abafite ibitekerezo bizima ntabwo nkubwiye ugasanga ni bizima ariko ararwaye bizima agashaka kumvikana agashaka hari umuntu wandika mu nyumve agashaka ko bamwumva ukabibona ko rwose ari umuntu ushaka ko yumva se ninde wanyumva agashaka basa umuntu uzamwandikira akavuga ati ariko uzi ko ngo ndakumvise ukabona arahindutse ko yabonye umwumva kuko nicyo akeneye mu banyarwanda uvuze ikintu kimbabaza nuko baryagagurana ugasanga umuntu ntafite ubushake bwo kuba reka numva undi buri muntu aravuga noneho undi yavuga ugasanga ese wateze ugutwi ukabanza kumva undi ntabwo bashaka bari muri konflikt bari mu ntambara noneho rero ibyo bindi twavugaga ibyo kuba ngo wamwirutse ngo hehe umuntu ashaka kukubwira wazanya kivaru ko yirutse za 59 ko ababyeyi bagenze iyo urebye story ni zimwe
ibyo wa wundi wirutse hariya nawe wikwiruka mu rundi ruhande ni bimwe, yakubwira ugasanga byose niyo bitari imwe ushobora kubishyiramo byose, wareba uburwayi ufite n'undi uburwayi afite ugasanga murahuje murwaye rimwe. Niyo mpamvu nkubwira, none se icyo urwaye ubuhutu undi arwaye ubututsi, none uburwara bishaka umuntu ufata sacrifice akavuga ati yewe ngiye ndemeye ariko ndamira abantu, niba ngakunyura nibura nzaramira abanjye. Nk'uyu muhungu wanjye ufite imyaka 12, uyu nananira zaba ari abakosa zaba arayanjye, biterwa n'ibyo tugaburira abana. Uyu mwana wawe nimugaburira ubuhutu irumva azakura nibwo azajya agendera, nimugaburira ubututsi nibwo azakomeza yena, nimugaburira urukundo yitwa na Rukundo Dayiro, nguyu namwise Rukundo, uyu muherezi wawe. Ariko sinzamuha icyo ndafite, nimba ndafite imbabazi ntazazagira, nimba ndafite urukundo ntarwo azagira. None ukuvuga ngo ndamwigisha kwanga abantu azabana, nimba ndi rasista azaba rasista. Abo rero impamvu gusubije gutyo no kubeshya, abo bo ubona muri Facebook bari bose ubona ni reflection y'ibyo abandi ni nk'indererwamo y'iwabo. Papa we na nyina bamwigishije ibyo ngibyo n'ibyo ari gukora, nta kindi ntugire ngo nta kindi. None se tekereza kubona amashuri ntacyo ahindura no kubera iki? Nuko hari ntacyo amashuri ari buhindure, kuko umujyanye mu ishuri ari umurwayi. Icyo bazahindura ari kisa nibyo bakora, urabireba ibintu bakora ukabona nibyo ababyeyi. So ikintu rero sasa bibagirwa rero, ahubwo nuko bya bintu twavuze, we cannot change the past. Rwose we cannot change the past. Dushobora guhindura amateka, ariko dushobora guhindura uko tuyitwaraho nuko tugomba kubaho igihe dushatse kwemera, harimo kwihana, harimo kubabarira. Ntago tuzagihora tugengwa n'amateka. Aba hose bakubwira ngo twagize gutya, yes byarabaye, none mfe kuki tudashobora kuvuga uti reka mbihindure. Ikibazo ni kimwe, Rudahigwa yarabivuze ngo aho kwica gitera mwiki kibimutera. Probleme ibaho buri gihe nuko ntago tujya duhinga ufu ku kibitera. Turaryana tukaryana, ariko umuntu areba ati ariko twarebye ariko ukituryana, ntago bijya bavuga. Uzabirebe no kuri Facebook aho kugira ngo bavuge, ntago bajye banywa kuki turyana. Ese byavuye niki kibitera? Aho ushaka kubivuga kubera iki? Turi impumyi tellement ko udashobora no kuvuga ngo ariko usubire inyuma ubundi turapiki. Nta muntu ujya ubivuga, ntabwo bijya bibaho. Kuki hataba debate ngo byatewe n'iki? Kuko iyo umenye icyabiteye ushobora guhita uvuga ariko siko wamugana, siko dupfa ubusa, siko wamugane. Yes, icyabiteye ntabwo tujya tugikora. Kandi iyo kote ntabwo yazanywe, ni ikote iruta ibindi zose zibaho z'abazungu bazanye n'abaki. Twazanywe n'umugabo witwa Rudahigwa ngo wakwica gitera mu iki kimutera. Iyo usubije ukareba ikibitera uhita niho haje bya biri twavuze wakoze ngo our responsibility, let us be a good ancestors. Icyo kibitera rero ni iki? Ari nacyo kurwana, dushyira imbaraga zo kurwanya. Bon, izi ndimi z'amahanga nubwo nzanga, ariko nizo hari igihe uziyo ugasanga ikintu urakivuga neza. Kubera iki? Kubera ibi bintu baradukoranije birambabaza. Uribuka ubushize tuvuga inheritance. Ikibitera nuko datubyara dataje yarandaze, andaga nabi, andaga kwanga kanaka. Ndakura n'umwana asanga urwango nibyo bandaze n'umurage. Bambwira ko ndumututsi binkuriramo, mbona ababyeyi babikora banga abahutu, bari abanga abatutsi ndabikora, noneho ngeza nanjye numva ndi proud. Ngomba kuganira, sinzaganira n'abantu tudahuje ubwoko n'ibishoboka, ngeza asangira n'ifura abandi. Noneho bikagukuriramo, bikabindwara, bikagutuma haba ubuhumyi, urwango nta kintu kiruvamo na kimwe uretse ibyo byose bibi. Noneho kubera kutabibona
uzabivura ushobora kwivura igisebe utakireba ntabwo uzabikora ntacyo ubona undi muntu nanakubwira ngo kirebe n'iki ntuzamwumva kuko derera wamushyize ntushaka kumwumva umurage w'ibyo abasekuruza batarangije intambara zabananiye barazituraze tubana nazo tukarwana watubaza ngo murapiki ntitukimenye kuko ntitwiye tunagitekereza ntabwo twagitekereje ariko iyo ubitekereje cyabiteye harya n'iki uzi ko burya iyo uvuze ngo byatewe harya umututsi se mama yanadatiyo batambwira ko ndi umututsi ariko iyo batanabimbwira ntabwo nari kubimenya so baranabi iyo batambwira ko nabimenya iyo batagira ubwoba bw'abahutu bw'abatutsi nanjye we ugasanga icyabiteye wakimenya ukimenye singiye ko kubeshya hari byakunanira ariko hashobora kuvuga uti wenda twese ntitwagenda kimwe harabihuta abantu bose ntibagenda kimwe hari undi ayiruka kurusha undi ariko wa undi wiruka nibura aragenda agerayo imbere kuko wenda wirutse cyane ariko ikibitera ntabwo tujya tugitaho ingufu iyo ugishyizeho ingufu urahumuka noneho ugashyira ingufu mu kwigisha abandi dufite ikibazo no muri tere tuba tugomba kubikoreramo usanga yose nayo yagoswe harantu nagendaga nkigisha kubara n'urukundo ugasanga abantu barimo barandusha ingufu kandi ari mfite ibintu byiza ugasanga abantu bose bananiwe twatsi ese ko nzanye ibintu bizima ese ko ndishyure ijana ko ndanaburana agatsinda ariko kuki bose bagiye ugasanga sigaye igihe nyine abantu baragiye kandi ntawambwiye ko ari bibi kwayada ntabwo ni byiza ariko ngo yego ariko ngo nawe wigize Yesu ubu se wowe worosha Yesu ushaka gutyo bishaka guhozaho bishaka ufite ingufu agakoresha izo ngufu ugakomeza ntabwo uzabura umwe uramira ntabwo abantu bose bazapfa hazagira umwe uvamo nk'uko abantu benshi bari kubabarira mu Rwanda nyine ikibazo ni mu giturage sinzi mwana narabikubwiye ugiye mu Rwanda abantu bababarira nabo mu giturage abantu biyunze nabo mu giturage abantu badafite urwango benshi nabo mu giturage batagiye mu mashuri ayo ngaya abantu barata barayiza baranize kaguha urugero rw'umuntu wize urumva warize university ubundi wagombye kumenya nutrition sibyo ukamenya igihe ry'inye uzarebe barya nabi bakarwara gute kandi barize gusa wizi umuntu utazi no kwiga kumenya ibyo kurya byubaka umubiri ukarinya mu buri munsi buri munota ukarwara gute kandi warize university ntabwo ubibona kugira ngo urugero ariko umuntu mu giturage yabuze inyama azingwa yari mu cyumweru asanga afite santite ubwoba ariko wowe urabizi ufite knowledge uzi ko nurya inyama nyinshi umera gutya uzi ko nurya ukanga urabibona urabizi warize ariko uritwara nabi no mu bintu bifata ako nakagero usanga ukibaza cy'umuntu yize ntiyige kumenya kurya neza ntiyige kurya ibintu bitica ubuzima ibintu usanga kandi warize naho ngaho umuntu ushobora kubona example kuko abusha kumva narize kuki ntamenya ko amoko ari mabi ntamenya kundi muntu nawe ari umuntu no ugasanga hari ibintu mu mashuri bataduha tutize ariko nanone kuko warubaje iki kibazo gikomeye cyane nkuko waruvuze ko bameze kuriya niki iyaba ibi byavugwaga kenshi mu matorero abantu basengeramo bakavuga ko bakigisha ikindi twibagirwa nanone hari abantu babonye ukuntu abantu bibagirwa bagakora nkaho bazabaho batazapfa rero babibona gusa ngo urabizi kuzapfa uretse ko utazi itariki n'umunsi ariko urimo urigwizaho ibintu cyane warangiza ugafata abantu ukabose ukabagira imbwa ukibwira ko uzagumaho ubuzima bwose kandi nawe uzapfa ariko urabona twarize tufite ubwenge mu ishuri ariko twibagirwa ko tuzapfa kandi ubona abantu bahora bapfa kandi ukabuze ko nawe ejo n'umunsi ariko ukitwara nka uzabaho ntabwo urabibona uko umuntu
ukitwara nkaho rwose uzaramba ntukayihuti uyu muntu ndi umuntu wari wishimye buri gihe sinyambabara sinyandakara umvise sinzi ngo warumvise ukuntu banyatatse ejo bundi barambeshye bajya kumbeshyera ibintu waguze ibintu nakoze narabasengeye we babwira nti ndabakunda kandi ababikoze naho naje no kubamenya nza amazina yabo narababwiye nti ndabakunda we nirwa mbasengera uruzi umuntu uterura agafata inkuru akavuga ngo Jean Paul umwanzi w'igihugu ngo wageze abeshya kandi akomeye ari umuntu ukomeye utagira ngo umuntu woreje uyu mabuzanye example no kubera iki ngo nereka abantu ko bagomba kubaho nereka abanya banjye bagiye kubona umuntu umunyamakuru ati papa ko rwiri kuvuga kubabarira kwiri kuvuga urukundo ibi ni ibiki papa none se ntimuzi kubarusha se ntumubibonye none se papa urabazi ndabazi ngo nase wabwiki tumaze kuvugana nabo daire ntakubwiye ko byakozwe n'ishuti zanjye none abana kugira ngo babyumvuze ikintu navuze narababwiye muri bariya ninde wigeze akora ibibi kurusha wanyiciye data sinababwiye uko namigeje naramubabariye sibyo nose bari hari icyo bakoze kwandika gusa kwanza nibo bisebeje kuko basebye kuko babeshye ikindi sibyo ikindi biraza kugaragara ko atari byo ahubwo noneho jewe nagiye mu ntambara yo kugira ngo badaseba ndimo ndabavugira kugira ngo bigaragare neza niyo mpamvu wumvise nanze gufata BBC nanze gufata Voix d'Amérique bampamagara Al Jazeera jewe ndi umuntu wowe urabizi twarakoranye Marcelo uziko nshatse kubona CNN naka kandi ntago njye kunegosia ntababandi bajya CNN nayivugaho ryari ye Washington Post Al Jazeera nako kanya mpfa kohereza email mfite ibyo babwira urabizi naranze kugira ngo badaseba urumva nagize impuwe z'umuntu wamemukiye mugirira impuwe kugira ngo adaseba kuko umuntu umuririmbye abantu baba baririmbye nkatwe urabizi twe dufite dushobora kugira presse n'ivugiro kurusha n'abayobozi kuko abayobozi bafite hamwe gusa twe tugira isi yose so nawe byisanga ninjye guhangana n'umuntu naravuze baba mana baba barebe ntibazi ibyo bakora ibyo mbikubwira iki kugira ngo nkwereke attitude y'umuntu uko agomba kwifasta igihe yatewe n'umuntu kuko waguteye abarwayi ni muri babarwayi wavugaga ntago najya guhangana n'umuntu urwaye ahubwo jewe ndamugirira impuhwe nkamujyana kwa muganga ufite ibyo nakoze kuko abanteye hari urabizi banteye Rosetta Avril icyunamo cyatangiye ahantu udashobora gukora biri ubikora umuresika banabwira n'abantu ngo ne kujya mu cyunamo ahantu narindi barambuze babwira abantu bagane n'amategeko ya leta barayishe amategeko none mbona ko abantu barwaye icyo rero abantu twita dukora twita duhangana ukarakara ukajya muri revenge no yewe nahise icyo gihe umuntu ukoze ikosa nka gutyo byabindi rero wavugaga twavuga byo guhangana ngo subije cya kindi baba ni ba conflit barwana ntibamenye ntibarebe ngo ikibitera niki kuko jewe nzi ikibitera ngiye muri Rudahigo aho kurwana no aho kwica gite iki kibimutera bari rero ikibibatera ndakizi ni ya trauma ni bwa burwayi ntukabone ngo abantu nuko bamwe ngo ari abayobozi kubera ko tugomba kubaha ukibwira ngo ni bazima no nimba abanyarwanda twese twavuze ko twese turwaye wese waba muzima gute nugutegeka nubwo turi baguhaye wenda kuba meya wa kanaka bibagiye ko kureba ko urwaye trauma ntago bajye babireba baguha akazi kuko hari gihe tugendana za trauma ntitunabimenye Yesu hari abantu b'abarwayi bahakaze dakura hina bikubwira naguhega example rwose kugira ngo tunafashanye uragiye ariko ntibigeze bareba post traumatic syndrome ugendana umaze imyaka ugendana izagera ahantu ubone irazamutse ntabwo bajye babireba baha abantu akazi bagaguha imyanya ariko ntibajya bareba twa tuntu wagendanye wabanye natwo tuturwara tujya tuvumbuka gusa iyo uhuye n'akantu kutwazuma hano ntabwo babizi niyo mpamvu kubabarira n'urukundo tugomba kubigendana igihe umurwayi mwene wanyu w'umunyarwanda aguteye icumu nk'umutera irindi ahubwo umuvure umufashe kuko igihe cumi ntizagufata ntabwo uzagufata ufite urukundo no iri gufata iyo nawe ubwo urumva ibyo nshaka kuvuga kuko abanyarwanda icyo bari gukora bari guterwa urabona nkabira muri Facebook n'ibyo bari kurwana nuko abantu baba bashaka intambara zaziza amasasu n'iki ihera hariya bihera hari uriya jenoside ijya kuba
nikura byari bimeze barashyuha imitwe abantu ntibaganira ntibakimenya kuganira ni gute tugomba kwitwara muri conflict. What you do with the conflict, it's not about or whether you will have a conflict. No, what you do with the conflict. Aho niho tufite ikibazo. Ikibitera iyo wakimenye urarwana intambara neza, ariko ukaba ufite intwaro y'iki y'urukundo n'imbabazi. Yeah. None Jean Paul nagira ngo sinzi mba bishoboka yuko hari uturirimbo tubiri nifuza yuko twarimba just briefly mbere yuko turangiza. Hari indirimbo yitwa wavuze ngo yitwa ngo You Become What You Don't Forgive. Iyo ndirimbo niyo warimba uturongo tubiri, that would be awesome. Byaba ari byiza. Inajyanye ni muri ibyo ngibyo twarimo tuvuga byabo barwaye. Kubera ko nicyo kibazo bafite. Bafite urwango, hari n'abarugize kubera ko bananiwe kubabarira, noneho bahita bababana. Ibyo navugaga muri indirimbo nayitewe nuko nangize urwango, ushaka kumbaza ngo yavuye he, ariko icyagiye Imana imimbwira kubabarira. Kwete nari narabaye umwicanyi, nari narabaye interahamwe, baranyiciye nanirwa kubabarira, noneho mpinduka umwicanyi ko nashaka kwica Vincent. Urumva nabaye I became what I didn't forgive. Yes, I didn't forgive Vincent. No, mba nkawe ngira urwango. We yari muri prison baryama, ariko je sinaryamaga, nari narapfuye. Urumva icyo nabaye. So iyo rero indirimbo urakoze kubo tujya kwirimba, ariko byari byiza kwisobanura ngo ijyanye n'abari abantu bavugaga birirwa bashamiranye, kandi bamwe babitewe n'iki, kubera ko ni unforgiveness niyo yatumye bamera kuri. So babaye nk'abandi, so babaye abicanyi ushatse wabivuga, nubwo biba bikabije ukumva ko bikabije, ariko nibyo kuko kwicana si ugutema, kwicana ni mu munwa no mu bitekerezo. Ushobora gutekereza kwicana ntubikore wenda ko aho hari uri ntibyemewe, ariko ufonye kazi yo wakwica, kuko wakwishe mu magambo, wishe mu bitutsi, wishe mu mutwe no mu mutima. Saba imbabazi nawe ubabarirwe, tanga imbabazi nkuko nawe wababariwe. You become what you don't forgive. You become what you don't forgive. Forgiveness is for you, not for the offender. It is for you, for the offender. Your real enemy is not the other who wronged you. Your real enemy is your anger. Your real enemy is your bitterness, your desire of revenge, your resentment. Your real enemy is your anger. It is for you. Forgiveness is for you. It is for you. Forgiveness is for you. Ton véritable ennemi, c'est pas celui qui t'a offensé. Ton véritable ennemi, c'est ta colère. Ton véritable ennemi, c'est ton amertume. Ton véritable ennemi, c'est ta haine. Il est pour toi. Il est pour toi. Le pardon est pour toi. Il est pour toi. Le pardon.
rend ton honneur, pas à pas jusqu'au bonheur. Il te rend ton honneur, pas à pas jusqu'au bonheur. Il est pour toi. Forgiveness is for you. Il est pour toi. Forgiveness is for you. It is for you. Forgiveness is for you. Wow. That is awesome. Thank you. Hari akandi kamwe kanyuma ndagusaba kuririmba nanone kitwa Karibu Mungu. Baranakundaga kera wowe. Narakundaga cyane kandi bivuze yuko wakaririmbye ukimara kwakira Imana mu mutima wawe. Reka abe ariko turangirizaho. Yes. Karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi Baba yangu. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Baba yangu. Mimi nasafiri hapa duniani pa kupumzika, sipaone nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Baba yangu. Karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi Baba yangu. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Yote unipayo yanivuta, pakukaribia nitapata. Nani alikuwezawe pamoja na wewe, karibu zaidi Baba yangu. Na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Baba yangu. Mungu wangu nakupenda, Baba yangu nakukunda, Bwana wangu nakuabudu, Baba yangu nakusifu, mama yangu ndagukunda. Urakoze cyane Jean Paul. Urakoze Marcena. Ku kiganiro cyiza tugiranye. Mbere yuko dusoza, wavuze ko icyo umuntu yakora kuruta ibindi byose ari ugusengera bariya bantu. Hari bariya bantu batari bakira iyo mpano y'urukundo cyangwa iyo mpano yo kubabarira cyangwa iyo mpano yo kubohoka. Ndumva rero ko twabiganiyeho, twavuzeho uburyo bwiza bwo kurangiza iki kiganiro cyacu, hamwe no kuririmba. Ndumva bagusaba ugasenga niyo aba ari isengesho ry'umunota umwe cyangwa amasegonda 30, tugashira imbere y'Imana
abanyarwanda ndetse na Afurika yacu. Yes. Urakoze cyane, ahubwo nagize neza cyane kuko ni nacyo kiruta ibindi byose. Dusenga. Mana data ushobora byose, Mana niwe waturemye kandi waturemye kugira ngo tubeho neza, waturemye kugira ngo waturemye mu ishusho yawe. Twagiye twitana amazina, twangana, hitwerekana ko twaremwe mu ishusho yawe, kuko ishusho yawe ni imwe. Nubwo navuga ngo ni zingahe, ariko iyo tuzi ishusho yawe n'urukundo, ari naryo tegeko waduhaye rusumba yandi yose. Kandi Imana n'urukundo, kandi urukundo ni Imana. None iyo tutagiye mu rukundo cyangwa tudakundanye, tuba twerekana ko twaremwe mu ishusho. Ntabwo tuba twerekanye ko twaremwe mu ishusho yawe. Birababaje. Turagusebye nonaha ko Nyagasani waduha tugasubira kuri gakondo, ariyo yo kumenya iyaturemye, ariyo yo kugendera mu mategeko yawe, mu itegeko ryawe ry'urukundo. Mana turasenze dusaba ngo duhe urukundo, kandi turasabye ngo tubabarire igihe cyose twagiye tuteshuka kuri iyo ntego. Mana igihe tutakurikije amategeko, ariko nonaha muri aka kanya dusaba gusenga, ndasenze nta kintu isabye ikiruta icyo ni urukundo. Urukundo rurimo imbaraga, urukundo rurimo n'ubwenge. Ikintu cyose kitari mu rukundo ntacyo kiba ari cyo, niko ijambo ryawe rivuga. None Nyagasani duhe urukundo, duhe dukundane, duhe, kuko niwe wenyine ushobora kubidushoboza, kuko niwe wabiduhaye. Mana turagusabye abanyarwanda dukundane, kandi uwo muco uzakwire n'ahandi hose ku isi. Turasabye gukundana, dore urwango rwabaye rwinshi, ruraza ugasanga ruradutandukanya, ugasanga turanganye, ugasanga tumerewe nabi. Tutabare, turagusabye Imana, dutabare, dutabare Nyagasani, ni mu izina ryawe ryarasenze. Amen. Amen.